n'inkuru y'akababaro. Inkuru y'akababaro rero igaragaye ku rukuta rwa rw'intumwa Paul Gitwaza. Abati araruhutse inshuti ya Yesu, aruhukiye mu gituza cye, asinzire mu rukundo rw'Imana, aratabarutse umuvugabutumwa Dr. Justin Nsenga warangwaga n'ishyaka n'umuhate byo gukunda umurimo w'Imana. Amakuru y'urupfu rw'umukozi w'Imana iyobokamana dukesha iyi nkuru bavuga ko twarukuye ku mbuga nkoranyambaga ku rukuta rwa Facebook rw'intumwa Apotre Gitwaza, aho yashize ubutumwa bwo guhumuriza umuryango wa nyakwigendera, aho yavuze ko itorero Zion Temple itazibagirwa ubwitange, ishyaka n'umuhate byaranze Evangeliste Dr. Justin Nsenga. Intumwa y'Imana Dr. Paul Gitwaza yanditse agira ati: umuryango wanjye na Authentic World Ministries na Zion Temple Celebration Center tubabajwe n'urupfu rw'umukozi w'Imana wakoreraga umurimo w'Imana afite umuhate n'ishyaka, umuvugabutumwa Dr. Justin Nsenga. Imirimo myiza wakoze iguherekeze, turihanganisha umuryango we, umufasha we, abana n'inshuti muri ibi bihe bikomeye. Turasenga ngo abone ihumure cyangwa se bakire ihumure riva kuri nyiraryo ariwe Data, sitwe ba nyiri ihumure. Ubuzima bwawe, ubwenge n'ubwitonzi bwari mu ndangagaciro zawe za buri munsi. Uhukira muri Kristo kandi imirimo wakoze iguherekeze. Itorero Zion Temple Dallas Fort Worth ntabwo tuzabibagirwa cyangwa se tuzibagirwa imirimo yawe. Uruhukire mu mahoro. Uyu ni nyakwigendera Evangeliste Dr. Justin Nsenga wakoreraga umurimo w'Imana mu itorero Zion Temple Dallas Fort Worth muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyo amaze kuruhuka rero mwaramutse neza badukurikira kuri Humuri TV, Imana iho umugisha. Uyu n'undi munsi udasanzwe, n'undi munsi twongeye kubona w'agaciro. Turashima Imana ko turi amahoro. Abantu twazindukanye muri niba turi twagize ibihe byiza, ndetse n'abantu twasenganye nijoro saa sita z'ijoro nabo twagiranye ibihe byiza. Bobo, umeze neza cyane, igitondo cyiza rero kuri twese. Nizere rero ko Imana yakurinze, kuko tukubonye mu gitondo uri muzima. Izina ry'Imana rihabwa icubahiro. Amen. Reka dushimire abantu bose badukurikiye bari igenewe ku isi. Ntekereza ko ni umugisha w'Imana kuba twongeye kuboneka turi bazima. Imana iturumeye ikindi gitondo kidasanzwe. Niyo mpamvu nari mvuze ngo igitondo cyiza, ariko hari n'abari ku manywa, umuntu yababwira ngo igicamunsi cyiza. Hari n'abaryamye. Hari n'abaryamye kandi ariko urumva. Canada ni mu gicuku. Ariko yaryamye ntabwo yareba video. Harye. Canada bari nka somo masaha. Mari turi imbere yabo, turi imbere yabo, turabasiga amasaha 8. Bari hafi nko mu masaha staff z'ijo. Ko rero aba bagize bagiye bakireba. Aba bakireba bagira ijoro ryiza cyangwa umugoroba mwiza. Cyangwa se baza gusimbukiraho haruguru gato barebe video iyo gusenga ujya kuryama. Bobo, hanyuma ntekereza ko uyu munsi kuba turi kumwe nuko ari ishimwe, kubera ko iyo teza kuba ishimwe ry'Imana twakabaye turingaye cyangwa se turi kugaya iby'Imana yakoze. Hanyuma rero ihabwa icyubahiro ko yaturamukije amahoro. Abantu badukurikira bakoze subscribe, Imana ibahe umugisha. Nabonye iyi video utarakora subscribe, uyikore kugira ngo tubane mu biganiro byacu. Nawe uri umushuti, uri umuvandimwe, uri umufatanyabikorwa. Hanyuma ukore like niba ukunze ikiganiro cyangwa iyi video, uze kwisangiza abandi, hanyuma utange n'igitekerezo muri comment. Makuru ki yaramutse? Makuru ni meza, gusa twihanganishije umuryango wa Bishop Dr. Masengo. Madamu yapfushije umubyeyi. Ubwo yabuze mama we, ubwo Masengo yabuze? Masengo yabuze nyirabukwe. Okay. Ya gusa se na munsi yitabye Imana mu ijoro ryo kuwa mbere. Turi mu kwa kabiri, turi kwa gatatu yasi. Mu kuwa mbere nibwo itangazo ryashyizwe hanze ko Pastor Solange yabashije kubuye, yagize ibyago akabura umubyeyi. So rero uwo mubyeyi Imana ikomeze mutuze aheza, kandi ikomeze n'umuryango muri rusange. Ntabwo ari wowe wenyine rero, abantu bose bagize ibyago, reka tubabwire ngo bihangane kubera ko babuze abo bakundaga.
buriya rero se sinzi ukuntu iteye nyine si nuko iteye nabo ngo sinzi ukuntu iteye ariko nuko iteye hano baba bari mu birori hano bari mu kiriyo abantu baravuka abandi bagapfa ubwo twamenyaga ko umubyeyi wa Pastor Solange yitabye Imana ni nabwo Clement Disi Clement nawe yakoraga mariage ku wa mbere azagira urugo rwiza ku wa mbere ari kuri konje ku munsi wo kwibohora hari n'abibarutse uwo munsi hari n'abibarutse so bose rero turabasuhuje abagize ibyago mukomere mwihangane nyiri humore ariyo mana data wa twese abasanga bahumurize abagize bukwe mukomeze murye ibiri murye ibyishimo neza mugire ukwabo kikwiza ababashije kwibaruka mukomeze mwonkwe murye ubumyano neza okay yes hanyuma rero udusangize inkuru tugiye kugarukaho tugiye kugarukaho rero ngenda ndakina amajwi yivugire okay why do Abadayimoni ikuzimu tugiye kubakura mu bicaniro by'ikuzimu tugiye kubakura mu bicaniro by'abarozi ntandaheraho twite mugiye kubwira mugenzi wawe ngo ibyo wabonye kuri YouTube mubwira mugenzi wawe ngo ibyo wabonye kuri YouTube ugiye kubireba live to live ntuzongere kubishidikanyaho Emmy cyo wabonaga kuri YouTube ugiye kubibona amaso ku maso hanyuma hari ikintu nubishemo ngo tugiye kubakura ikuzimu bafite ubushobozi bwo kubakurayo rero umuntu ufite ubushobozi bwo gukurayo mpamya ko yagira n'ubushobozi bwo kukujyanayo oya hari abashinzwe kujyana n'abashinzwe gukurayo sasa nibyo nsigaye nyibaza bene aka gakino aba ari gakino nyabake burese afite icyo yahamagariwe no agakino ko kumva ko agakino ko kumva ko abantu runaka dushobora kubajyana ikuzimu abantu runaka dushobora kubakura ikuzimu hari abantu bari hano hanze bicaye batazi ko bari ikuzimu iyo ageze mu rusengero nibwo asobanukirwa ko yagiye ikuzimu bamujyanye ikuzimu we ntiyari asanzwe abizi hari umuntu wabereye mu buzima busanzwe yagira gutya ati nsimbuke ngiye gusenga batewe haguruka wagiye ikuzimu ngwino tugukura ikuzimu bakaza bakagukura ikuzimu wajya mu kindi cyumba cy'amasengesho nawe ugasanga wagiye ikuzimu bakagukura ikuzimu noneho wazahura n'umuhanuzi wagiye ikuzimu nagukura ikuzimu tanga ituro ryo kwihumanuza wikureho imikoshi bagutanzeho igitambo bishyura amafaranga runaka nawe urazana aya ngaya kugira ngo tugukure ikuzimu hanyuma se tugukureho ubwo burozi bakuroze nta murokore n'umwe utaragiye ikuzimu nta murokore n'umwe utaboshye nta murokore n'umwe utaboshye mbese murokore kandi niyo tugiye kureba la majority abo ngabo birwa mu cyumba babuhorwa nibo bakene abo birwa mu cyumba babuhozwa nibo batindinya kujya kandi nyine aricyo bariho babahoheye kuko badahi batabo n'ubukire none se ko pasiteri amubohoye ko profeti samubohoye ahubwo ndibaza ko abarokore twese twabaye imbohe abatubohora bo barabohotse ngo abantu ngo baraboshye ngo iwanyu kwa so ngo hariyo umugore nyirase nyirazinyogosenge ngo yarakuboshye none ngwino wihumanuze tukurugure nguhe amateka wa gatoya urabona bino bintu by'imipira sinjya mbikurikirana simbizi ariko nigeze gusamaho amateka ukuntu abigenza muri betting urabona Arsenal na Manchester ashobora kujya gukina noneho abashoramari ba Arsenal bakishyura Manchester bo bakayishyura sisitemu bakoresheje bamara kuyishyura kugira ngo yitsindishwe barangiza Arsenal bakayikubira menshi untege amatwi nyumve bamara kwikubira menshi benshi bakayibetingira ariko ntibaza agakino karimo aho Arsenal na Manchester babyumvikanye bacurujeho baribereye mu bucuruzi noneho
Manchester kitsindishwa wembe ababetinja sako babaye benshi kare ikubiye kenshi Arsenal ikungukiraho ejo nabwo bakabigenza gutyo hanyuma se rero mahano abaza ku bettinga ni bo victim abandi bo bakina bibereye mu bucuruzi uko icyambere cyo wabetinze ahomba byinshi ahomba umwanya ahomba amafaranga yewe kubera urusaka nagera mu rugo ajya kugura ibinini aho yahomba kenshi ajya no muri farumasi kugura ibinini by'umutwe majorite baranarwana bari n'abapfa uzuba bateranyije bo yibereye mu kazi yabonye iki isene yabonye isene yibereye mu Bwongereza i Paris he simbizi yo bakinira niho bagiye bari n'umusaje umucyagiye kwirira inkoko nkumvisha akantu ako ni makari hafi simbizi kumupasiteri umwe abwira undi ngo mwiteraniro nidusohoka hano ndajya kukwakira tukora ikintu cyaryananywa niko za Arsenal na Manchester basoje umukino bimerera ngo ona ugaruka gato ryananywa bishatse kuvuga ndakujyana muri restaurant turye tunama ok reka tugaruke kuri kandi ari abashumo n'uwicaye aho ngaho bamuvanyemo ituro ok yagaraguwe reka tugaruke gato aba bagabo bakora nge ntago ndi buvuge nabi kuko bwo bari mu kazi bafite uzabibabaza kandi nyine najya byo mvuze ariko noneho icyo ngaruka ni kimwe papa akabazo kamatsiko uyu muturage bari gukina aka gakino ka betting betting mu rusengero ko yaje gushaka imana arayibonye ya yes ko bavuze ibyo kurya no kunywa we yaburaye ari buze no kutaka ubwo ya notwa afite bambwiye ngo dutange isaka imana yakugirira man ari watu gatese none muri kutugumura mu rusengero oya ahubwo tumenye ubwenge yera nagumura mu rusengero ahubwo tujye motozo nese tujyayo ngiye na mukanye cyo cyaga kubaza mu nkuru zacu z'ubutaha wenda nzabaza nko mu pasteur umwe koko abantu bose bajya gusenga baraboshye la majority baraboshye abantu bose bajya gusenga bose bajyanywe kuzimu la majority abantu benshi bajya gusenga iwabo n'abarozi abantu benshi bajya gusenga koko bose n'abatindi byaturutse ku mikasiro n'imishoke y'iwabo niba ari imikoshe niba ari imiki y'iwabo sibyo abantu sindasoza abantu bose bajya gusenga bafite karande abantu bose bajya gusenga bari bafite impanuka bose benda gupfa hari urupfu rwa ruri imbere y'abantu bose bajya gusenga nibwo buhanuzi inde utazapfa mane ko yimva wawe none se ngiye sinabikubwira ugakoma amashyi nahita nuzuza none se koko ndayibonye cyangwa nuko umuntu wese azapfa ndi kubona ko nubundi imva mu hano mu rusengero abantu ijana imana bose bahaye amafaranga abantu ijana imana bahaye amafaranga ese ni system yo guhumuriza abantu sibyo na nuko imana kwimahoroneza kuko buri umutindi wese umubwiye ko ejo atazarya yashiramo umwuka none yahita ngira ngo ibi ni ukugira ngo abana beza no kugira ngo baduhumurize batwereke ko ntago turi bupfa nyamara ni nabana beza ko rero imana ibaho umugisha mwabagabo mufite system nziza nyamara ibintu barimo nibyo kuko barimo barafasha abantu iminsi kicumu guhumurizwa iminsi kicumu kibazo wenda nuko wamukuramo utwara afite ariko utatu mukuyemo ukaba umuhumuriza hari wenda ntiyapfa we kandi nyine si ukuvuga ati mana mwese yumvishe isengesho ryanyu muratabawe mwese kuba bibaye nka kwa kundi ubundi system bifite ni nziza bari mu murongo wa Yesu cyagiye hazaga abantu 5000 cyarimwe ariko abagore n'abana batabareye nta muntu atashye atari ariko bagarutse babwiye ngo iki ko amateraniro y'uno mu yino minsi meza bagarutse babwiye ngo siwe bashaka imitsima kuko buri wese yaragiye azana undi kandi nyine ni itano rirangye abantu uzabwira mugenzi wawe
bahorero bagerageza buryo cya migati y'umunya mu magambi hori boneka naba rero babazanwe n'ibitangaza nyine ariko Yesu yabakurijeho ata papa haje ibihumbi bitanu uyu munsi haje ibihumbi ijana kubera ko bamwe batumiye abandi kandi yomi baravuga niyo bagabo gusa atabarimo abagore yaba atarimo abagore kandi abagore baratumira none ubwo bikubye inshuro abana nimbajyano baduhaye imigati n'ifi ubwo haraza abana bangahe umugore najyana ati none se uzi Yesu kugira ngo umenyekane ko yazutse n'abagore baza ngo byagenze bite bageze hafi y'abasirikare barinze imva ya Yesu barabagurira abarezi ibiguzi byinshi ngo agende bavuga ko Yesu yibwe umugabo yagera mu rugo kwera umugabo atake yarisha umugore we atabwira madati madati ibifaranga pfunyika atariko uramenye batubwiye ngo Yesu ubundi yazutse ko batubwiye ngo tuvuge ko yibwe umugore agahita abona na mushuti icyo gitenge cyiza atatu nta makuru ufite atari guceceke Yesu yazutse ariko wabaye ngo tubwiye ko yibwe gatatu ariko yari hano mfite uduhumbi ijana kira nawe ugende wiyerana kaduhumbi ijana agatayana akagura amakantu kayabura na mugenzi ati ntabwo uzi ko hari runaka niwe wampaye amafaranga Yesu ngo yazutse aho muti tubivuge ngo ariko akira nawe ibihumbi icumi urebe ko ni uko bayahererekanye inkuru imenyekana ko Yesu yazutse ari abagore none ni nawe wajya gutumira rero muze murebe kwa papa King ibintu bimeze neza muze murebe kwa profete MB bimeze neza bakaza ari benshi majori tureba bari mu rusenga kumwe abagabo umugabo utaha burana nabara abagabo bakubitwa hasi naje kumenya system babaje mu kazi abagabo se akazi akahise kazi tamaye profete aramuhamagara ndaguha ijana nuhagera ndavuga amazina yawe yombi mbere nkaho tutasiranye nta n'umuzi undi ibyo se byo wabikuye ibyo wabikuye ko nawe utoroshye jamanye none se ubu turi abanyamakuru kandi nawe ngo hari uwo twenda kuzana wajyanywe mu kagari utarishyuwe nyuma muri komantari we ntiwabibonye se ayo barayari niyo sisiteme ntindagushyira mu kagare mpita nguhagurutsa mu minota nk'itanu ya mbere ntugende neza ngende susumira kandi barabakora purakitise baritoza nasabonye amafaranga ntiwahwera agira uriya duha natwe duhereze kuko ibihumbi ijana uhita wigaragura no hasi ngo pi siriya nakwigaragura nyine urarekiye iryo jana wabibasha uvandi none uyu nawe ati ibyo mwabonaga kuri YouTube ati nabivanye kuri YouTube live to live twabonaga kuri YouTube iyo ariko n'ubundi ati hera hariya kandi bageraho bahe hera hariya pya hase tambara ariko niba ari tu video twa Nigeria cyane cyane cyangwa Benihel reka tureke Nigeria ture Benihel wakuri iki bigeze ukurikirana amateraniro yiwiwe we yararambararaga araryama gusa bagashyirama inanga abantu bakagwa bakarambarara bagahwera agafata ikote wumve akajyaho cyangwa bose bagahirimo ariko asa ku kibamwe twemere ko n'igicucu cya Pawulo cyakizaga abarwayi twemere ko bikubitaga hasi sibyo ariko asa ku kiharo bamurwa bamwe ukamesha ninga ku muntu naguhaye urugero si ukwamamaza ariko tujye tubwizanya ukurana twabibonye sibyo muri grace room kwa Pastor Julienne kabanda naho suko badasengerwa ariko sindabona yahagurukije umuntu ngamukanda kandi
Ubwo arabwiriza cyangwa abaririmbyi bakaramya barene Patrick. Ni ibintu njye nabonye n'amasaje barene Patrick bakaramya abantu kumva rugwiriye baguye nta nubegereye. Ariko se kuki bamwe muri twe turobanurwa? Banza wumva ariko. Mani banza wumva icyo nengiye kukubwira. Hari abantu bava ku rwego rumwe bakajya ku rundi. Hanyuma ibintu by'ubuhanuzi n'ubuprofete nyine bwo rw'ubuhanuzi n'ubujama n'ubuki byose. Ibi bintu njyewe mbona birimo kata nyinshi si binakumbuye cyangwa se bikaba birimo wenda step imwe itandukanye n'iyundi. Ni beti umuntu uzi akaba ari kuri level imwe itandukanye n'iyundi. Umuntu akaba ashobora gukora ibitandukanye n'iby'undi yagira ate yashobora gukora ariko ari bimwe. Ibyo Julien akabanda akora ima ngiye sina namuvuze ngira ngo ndibeshye sinzongera kuvuga amazina y'abantu batazajya no nyiterera amabuye. Ariko icyo mvuga ibyo akoze Prophète Fisto yabikora, Prophète Emmy yabikora, Prophète Bobo yabikora, sibyo? Ikibazo ni urwego. Urumva? Uwo muntu yaba ariho rutandukanye n'urwo ugize ute uriho. Cyo nshaka kuwumva. Icya kabiri uwaguhaye izo mbaraga, sibyo? Kuko nubwo tutabyemera ariko bano bantu bose bafite ba father spiritual. Njye niwo mvuga ko wakoraho izo mbaraga kuko niwe agenda akicara imbere ye, sibyo? Akamutoza, akamwigisha, mwuka wera akaza gushyigikira ibyo yamushizemo. Cyangwa se undi mwuka ntazi niba ari uwera cyangwa utera. Uri kunyumva? Akaza kumushyigikira. Njyewe icyo nshaka kugaruka hano ntindaho. Ni wowe ujyayo. Sibyo? Ni wowe ujyayo. Ese wowe ujyayo ufite ubushobozi bwo kumenya kurondora izo mbaraga n'iyo myuka? Nese bareke kujyayo. Bareke kujyayo. Mu gihe atarabona izo mbaraga n'ubwo n'uwo mwuka w'ubugenzuzi. Bareke kujyayo bagume mu rugo. Niba ajya kumva ahembukirayo n'ejo asubireyo. Niba ashobora kuzindukirayo akagerayo agasangayo amahoro n'umudendezo akumva mu mwuka guwe neza. Niba uyu muntu abasha kumva ahembutse mu mwuka kuko nibyo byamujyanye yagiye agiye gusenga no gushaka Imana rwose namubwira ngo komerezaho. Umugani wa mukatolika ati komeza inzira watangiye ntucike intege. Sibyo? Ariko niba ufite confusion amakenga uri gushidikanya itonde nakugira inama yo kureftinga. Ese ntabwo umuntu agerageza kubikaza ugerageza iki se? Ugerageza iki umuntu? Oya mani y'Imana kwejo nibwo twakoze ikiganiro kivuga ngo yadutuye imitwaro yaduhetamishaga none tugenda twemye abantu barangiza indirimbo bakayiririmba bakarengaho bakagenda bunamye ntibagende bemye. Mfite ikibazo nibaza wenda genda tana gisorezaho ubundi abantu muri ino minsi dukunze Imana cyangwa turi abafana batubwira Imana bagusubize nanjye mbonereho. Kuko umukunzi n'umufana biratandukanye. Nimba umuntu umwe ategura igikorwa runaka abantu bagahurura ari benshi ariko undi yagitegura akababura kandi bakorera umugabo umwe bivuga ngo umwe afite produit ba bantu bakeneye. Niyo yaba imeze ite ariko afite produit bakeneye. Tureke kubarenganya rero. Bo mu mitima yabo bafite irari ry'ibyo bashaka. Bajya rero ahari ibihaza irari ryabo. Aha urakoze cyane. So
icyo nari mvuze rero ngabantu twabaye abafana turabafana ba Kristo turabakunzi ba Yesu cyangwa turabafana batubwira Yesu uzi kizakubwira ko umuntu ukunda umukunda yeme nge ntunkunda uyu mwanya ndi kuvugwa neza igihe nzamenya ko nkunda byukuri igihe nzaba naguye mu cyaha naguye mu ikosa nagize ikosa apanya kamivuga muri za mvuga yenda yoroheje nagize intege nkeya nibwo nzamenya urukundo nkunda naho bikimeze neza nta muntu udakunda ibimeze neza umunsi naguye mu ntege nke nananiwe nibwo nzamenya urukundo nkunda ntureba abantu bose duhururira duhururira bose bagu ba bose bose okay ntanga urugero mumbabare reka ni urugero si ukwatura si n'iki nge mumbabare nsabye imbabazi imbere y'igihe ni urugero kugira ngo mwumve icyo nshatse kuvuga Krizo Ndasingwa nanuza na Israel Mbonyi so abantu baciye agahigo kujya muri BK Arena mu ba gospel bo mu Rwanda bakabasha kubona abantu benshi Mbonyi yujuje kabiri Krizo Ndasingwa ni nkaho nawe yayujuje ari bwa mbere akoze igitaramo bwa mbere none se nibo ba mbere bakoreyemo igiterane babona abantu kimwe se none se burugira ngo uko dukunze Mbonyi cya Krizo Ndasingwa si we dukunze ahubwo dukunze produit bafite ziradukiza zikaduhembura buri muntu tuzamenya ko dukunda Israel Mbonyi uzi nkubara mu tsakaza nko kuri social media kira kiyo ndi cyate ntimuzi zira ndirimbo zose naririmbye bira bintu byose nakoraga bira biki byose uryo nabakiza nabayemburaga imitima ati yewe tebe njya mfite abana bane mataza nibwo twamenya ko tumukunda ibyo uvuze ndabyumvishe cyane rero nabo bavanga reka ngo tubavane kuzimu naga ari bo tugiye dukurikiye we dukurikiye ibyo irari ryacu rirarikiye rero ngerekana garukiye nawe abapastoro nta kibazo bafite bo buri wese aragenda akishimira umushinga agatanga iby'imitima yabo irarikiye kubera irari ufite rero urajyayo ahubwo ikibazo hose cyazo saba bahamagara ikibazo nabajyayo ujyanweyo niki kikujyanye urarikiwe niki ni ijambo ry'Imana ni ubuhanuzi cyangwa igitangaza ngira ngo tugana ku musozo reka mbonereho kuvuga ngo ni inkuru y'akababaro rero igaragaye ku rukuta rw'intumwa Paul Gitwaza abati araruhutse inshuti ya Yesu aruhukiye mu gituza cye asinziriye mu rukundo rw'Imana aratabarutse umuvugabutumwa Dr. Justin Nsenga warangwaga n'ishyaka n'umuhate byo gukunda umurimo w'Imana amakuru y'urupfu rw'umukozi w'Imana iyobokamana dukesha inkuru bavuga ko twarukuye ku mbuga nkoranyambaga ku rukuta rwa Facebook rw'intumwa Apotre Gitwaza aho yashize ubutumwa bwo guhumuriza umuryango wa nyakwigendera aho yavuze ko itorero Zion Temple itazibagirwa ubwitange ishyaka n'umuhate byaranze Evangeliste Dr. Justin Nsenga intumwa y'Imana Dr. Paul Gitwaza yanditse agira ati umuryango wanjye na Authentic World Ministries na Zion Temple Celebration Center tubabajwe n'urupfu rw'umukozi w'Imana wakoreraga umurimo w'Imana afite umuhate n'ishyaka umuvugabutumwa Dr. Justin Nsenga imirimo myiza wakoze igwerekeze turihanganisha umuryango we umufasha we abana n'inshuti muri ibi bihe bikomeye turasenga ngo abone ihumure cyangwa se bakire ihumure riva kuri nyiraryo ariwe data sitwe banyira ihumure ubuzima bwawe ubwenge n'ubwitonzi bwari mu ndangagaciro zawe za buri munsi uhukira muri Kristo kandi imirimo wakoze iguherekeze itorero zawe ni Temple Dallas for the world ntabwo tuzabibagirwa cyangwa se tuzibagirwa imirimo yawe
uruhukire mu mahoro. Uyu ni nyakwigendera Evangeliste Dr. Justin Nsenga wakoreraga umurimo w'Imana mu itorero Zion Temple Dallas Fort Worth muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyo amaze kuruhuka rero ntekereza ko abantu bose badukurikiye muri uyu mwanya ntitwabukuvuga ngo reka twihanganishe uyu muryango. Ntekereza ko ari inkuru y'akababaro ku muntu wese ndetse no kuvuga ngo nusengera muri Zion Temple iyo ubona Dr. nk'uyu afata decision cyangwa umwanzuro wo kwati ndakorera Imana hanyuma akagenda akiri muto, reka twihanganishe umuryango w'umugore we ndetse n'abana niba yari abafite. Ubwo turaza kumenya izindi nkuru zose uko zigenda zikurikira tuzabagezaho n'imihango yo gushingura. Bobo wakoze cyane, Imana igumigisha iri kureka nawe imihanganishe kubera ko mwabuze umuvugabutumwa kandi wakoze nyinshi cyane. Imana ibahe umugisha. Ndamuzi bro. Nta kundi bibaho. Yatabaye Imana imuhire uko ridashira. Yarahutse kandi Imana imwakire. Nanjye mu rwego rw'abavugabutumwa bose bo muri Zion Temple rusange nk'umuvugabutumwa waho, tukomeze twihangane kandi dukomerane. Imana yakire umuryango we. Imana yakire mwene data kandi n'umuryango we wakire. Ugiye ku rukuta rw'intumwa ndabibonaho, hariho n'ifoto. Yamaze kubishyiraho hashize amasaha abiri. So Imana ibahe umugisha rero. Bye Imana. Tumaze kwihangana. Twese ni urugendo. Mwakoze cyane mwese badukurikiye. Ngiye ndikuza Emin ari kumwe na Bobo.